tuje gukemura cyangwa se kwerekana abafite ibibazo bigiye bitandukanye uburyo bishobora gukemurwa mu gihe uri gukora rogine kuri mifotara bikanga cyangwa se mu gihe ushaka kweyitinga ushyiramo indi dipolome bikanga ese wabigenza ute ni ze sitarategi wakoresha ese amategeko n'amabwiriza agenga runo rubuga rwa mifotara nyuma y'aho rumaze kubera apudeti ni uruhe ibi rero ibyo tugiye kurebera hamwe abajya batwandikiye muri komenti batubaza ati se konti gukora rogeni bikanga konti kweditinga dipolome yanjye cyangwa se karifikasheni ya edikesheni bikanga ntabigenzane kurikira iyi videwo yose kugeza irangiye ushobora kuba ubikora cyangwa se ukabikora nabi cyangwa se nanone ukaba utazi sitarategi z'uburyo ugomba kubikoramo kurikira rero ni ibisanzwe iyi ak'umunsi aho tubagezaho amakuru agiye atandukanye ariko ashamikiye cyane mu gushakisha akazi ejo tue twabaye videwo rero igaragaza imyanya iri mu rwanda tiveti bodi dukangura abantu bafite za ad kuba bakora aplication ku mwanya wa patron ndetse na matron mwanya wa patron ni abagabo cyangwa se abasore n'abahungu hanyuma ku mwanya wa matron ni ku bagore abakobwa bashobora kuaparenga kuri uwo mwanya kandi nababweyi ko hariho imyanya myinshi kugira ngo rero ujye kuri mifotora nk'uko bisanzwe abari kutubwira ngo bari gukora rogine bikanga reka tugerageze turebe koko niba birimo kwanga ariko ndababwiza ukuri yuko bikunda ni ugukoresha imari na pasuwadi kadukomeze turebe ubwo ni ukugira ngo twinjire hanyuma reka dukore rogine nkunda gukoresha telefone kuko nzi neza yuko abantu benshi baba bafite amatelefone ariyo baba bari kwikoreshereza uburyo bwa mashini buba bugoranye hanyuma reka dukore rogine twinjire turebe niba bikunda aba ari kuvuga ngo gukora rogine bikanga icyo gihe biri guterwa na konegisi rwose uri gukoresha kandi cyane iyo bashyizeho ino myanya usanga abantu benshi bari kuri kompetitivu hanyuma turakora kuri rogine konegitingi hari igihe bishobora gutinda bitewe na konegisi murabona yuko ubu ubungubu twaranjye kwinjiramo tayari ni ukuvuga ngo rero bari kugaragaza ikibazo y’uko kwinjiramo bitari gukunda ahangaha nabizeza yuko nta kibazo kigomba kuba kirimo rwose hanyuma rero kugira ngo wa purayingi wenda ku mwanya runaka murabona hariho imyanya myinshi igiye itandukanye hano porofayile yawe niyo igeze kuri mirongo itandatu na karindwi iby'ingenzi ugomba gushyiramo ni idantiti edikesheni irengwedi dizabiriti n'abantu batatu bakuzu bwa na seve ibindi rwose keretse ubundi ku umwanya baba bagiye bagusaba hiyo egisipuriyanse ariko ahandi ntabwo biba bikenewe cyane hanyuma rero reka turebe tujya kuri porofayiringi bibutse yuko rero ahangaha ushobora noneho kuba wajya kuri porofayiningi yawe ukaba wakongeraho imyanya murabona nka porofayiningi hano iba ihari hano ni urugero rw'umuntu twafashe hanyuma rero murabona ko ahangaha nk'uko muri kubibona uyu muntu hano hariho akagufuri ibiho akagufuri biba bivuze yuko rero ni igihe uba uri kuri karifikasheni uka purayinga iyo umaze kwa purayinga rero bari gusanisha na wa mwanya wa purayingeho hano hahita hazaho akagufuri bivuze yuko rero ino digi washyizemo ntago ushobora kwisiba cyangwa se kuyeditinga ngo bikunde impamvu ibi ngibi imifoto yagiye ibikora byagiye bigaragara yuko abantu kera bagendaga bapurayinga hanyuma ugasaba bashyizeho tuwumu kandi bakeneye diporome ugasanga wabaye ishoti risitedi ugakora ikizamini ukanagitsinda yewe ukajya no mu kazi ukajyana ya diporome iri nyayo ariko muri kera gihe kigeragezwa cy'amezi atandatu ugasanga muri sisiteme iriya komisiyo ishinzwe abakozi ba leta bakubwira bati uno muntu ntabwo wemerewe kubona ibaruwa ya urundi mwemerera gukomeza kubera yuko mu gihe yapurayingaga yashyizemo icyangombwa kituje ubuziranenge yashyizemo tuvume kandi yagomba gushyiramo iki diporome ibingibi rero ugasanga bikugonga abantu benshi kandi ugasanga umukozi yageze mu kazi ugasanga biramugarutse ku munota wa nyuma ibi rero mifoto yari yabikemuye impamvu nta yindi ni ukuvuga ngo ukuke baba bashyize akagufuri igihe uzaba wakoze apulikasheni bivuze yuko bizaba birangiye ntabwo ushaka kuyeditinga nyuma ngo uzitwazeho ishyizemo nyuma ni ukuvuga ngo uzi abashotilisitedi bamaze gucekinga neza niba ya yadiporome koko ihuye n'icyangombwa barimo gusaba akaba ariyo mpamvu rero bahita bashyiraho akagufura benshi bibaza ati se nta kweditinga gute ko hariho akagufura ni ukuvuga ngo rero iyo ushaka kuhapurayinga ku wundi mwanya nta kindi ukora uza hano kuri edikesheni bagarawundi edikesheni bagarawundi ubundi ugakanda kuri niyu ni ukuvuga ngo iriya wapurayinge yo nk'uyu muntu ufite akagufura uriho nta kindi yakora icyo gihe rero uraza ukongera ukaeditinga ugashyiramo akawunti resitition ugasa nk'ukereyitinga niyo diporomo washyiramo inshuro ebyiri ni ukuvuga ngo uko ugiye kuzajya waparanga ku mwanya ni nako uzajya ushyiraho iki indi digi ugende hariya kuri adition ukahadinga calification ubwo rero abifuzaga yuko bashobora gukora edite bakaeditinga kubera ko n'ibyo biba bisanzwe ushobora gukora ushobora kweditinga mu gihe wenda utari wakora apulikasheni kuri iyo post ushaka gukoraho iki gihe biba bigishoboka ariko iyo umaze gukora apulikasheni ntihandahita haza bakagufura mu gihe rero ushaka kuhaparinga ku wundi mwanya nkuko ntibabwiye uraza ukadinga indi kalifikasheni sitisheni ukayihitamo mu gihe warangirije ukongera ukatacingo ya digili hanyuma acuruza ikalifikasheni hariya ho uzajya uhuza n'iki n'ibiri kuri wa mwanya ibi byo murabimenyereye abantu basanzwe bapurayinga bo hano barabizi ntabwo twakwirwa tubitindaho ahangaga rero nagihe wambereke yuko gukora editi bishoboka mu gihe uwo mwanya ugiye kwa parayingi utari wakora apulikasheni iyo umaze gukora apulikasheni nkuko urabibabwi rero hano ahita ahazaho akagufuri ni ukuvuga ngo nta kintu ushobora kubihinduraho Abari bafite rero imbogamizi kuri ino ntuza kuri aka kantu ko kuba wakwapuditinga cyangwa se wahindura karefukasheni bitewe n'umwanya na pozishoni ushaka kwa parayingi aho igatekereza bikemutse hanyuma rero ibindi byo no kuzuza bisanzwe murabona ko aho hose hariho akagufuri rwose iyo warangije kubishyiraho na edishoni ushobora gukora biba byarangiye mbizeza yuko rero kuri edishoni kuri karifikashoni niho bitakundaga ariko ahandi kuri rengweji naho ntabwo bishobora gukunda ariko umanutse hasi ku bijyanye na rifari rifari ho murabona yuko ushobora kuheditinga bigakunda kuri rifari nta kibazo gihari ariko iyo warangije kwa purayinga ku bijyanye na karifikashoni ibijyanye n'indimi kuko ntabwo umunsi uzavugaho ni ngo icyongereza ngo ufite ekiselenti ejo ugabanye we ntabwo ufite gudu ni ukuvuga ngo ibyo washyizemo mbere bizajya bihura na seve waparodingemo hariya hasi hanyuma rero aba gukurikira ako munsi uramutse ufite ikibazo imbogamizi kandi nk'uko twagiye tubibabwira ushobora kwinjira bikanga ushobora kutwandikira hasi tukaguha aderesi tukaba twagufasha hanyuma ukabasha kuba wakora apudeti yawe mu buryo bworoshye ubwo rero murabona yuko atari ibintu bigoranye cyane hanyuma rero wamara gukora apulikasheni cyangwa se umaze kuhapudetinga hariya ibindi byo ni ibisanzwe abantu barabizi gusa hano kuri adivatayizimenti ubundi ukaba wakora apulikasheni yawe mu buryo bworoshye turi hano rero kugira ngo tubagire inama cyangwa se ku mbogamizi zose mushobora guhura nazo kubera yuko tuba twiteguye kubafasha umunsi ku wundi mujye gihe ntitwandikira tuzadukusanya ibitekerezo byanyu hanyuma niturangiza kubikusanya tubishyire hamwe nitumara kubishyira hamwe nta kindi tuzadukora tuzajya tubakorera ikiganiro gihuye cyangwa se igihe turi gusanisha neza n'ibibazo kugira ngo tubashe kuba twabisubiza kuko ntabwo twagenda dusubiza ikibazo cya buri umwe umwe ariko uko tuzajya tugenda duhurira hano kuri ubu bwuga dukomeze dushore mifota muri iyi minsi ari gushyiraho imyanya myinshi y'akazi kandi abantu ba ade barangije segonderi uri gusanga bari apudeti cyangwa se bari kubashyiraho cyane mwagerageza rero amahirwe sangize rero iyi video abandi iramutse yagufashije cyangwa se hari ibindi wifuza kuba uh, twakugeza cyangwa se izindi nyunganizi ushobora kutwandikira muri komenti hanyuma twe tuzirebaho Uh, hanyuma tuaba twakosora itagenda neza ndetse mushobora no kutugira inama nibyo dushobora kubongeramo kubaganiriraho mu uh, gihe uh, kizaza cyose kuri videwo ziraza gutambuka mu gihe cya vuba mukomeze rero mudukurikire mukore yik like nimugende mutavuze mukore sbsrib nurangiza kandi ukumvaye makuru agufashishe gerageza uh, gusangiza linki bagenzi bawe nabo baze birebere nabo obakoe ssrb kuburyo tuzatuyiraho videwo mugahita muyibona kandi turizera neza ko ari benshi bifasha ikindi rero nk'uko twagiye tubibabwira ku mwanya wa patoroni n'amatoroni mu twandikire tubafitiye ibibazo n'ibisubizo byagiye bibazwa muri iki kigo cya rtb hanyuma tubashe kubafasha neza ntabwo tubagora akenshi tubereye hano kugira ngo tubafashe hari benshi tujya dufasha kandi bigakunda bakatubatitwara atsinze waradufashije byagenze neza nawe rero ushobora kubonera amahirwe kuri webusayiti cyangwa se kuri yutubu cano ya akumunsi ushobora kuba yigezeho uyu munsi ariko harimo ibiganiro byinshi twagiye tubagezaho hari ibizamini twagiye tubagezaho mu minsi yashize ibi byose ushobora kunyuzamo amaso bikaba byagufasha bitewe n'umwanya ugiye gukoraho iyi rero nakumunsi saba sarakayidi ukomeze ubane natwe ibihe byose inyunganizi zawe zirakenewe hasi turagutegereje kandi twiteguye kugufasha